Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese igihugu cyose uherereyemo. Shalom shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe nanjye Mame Benezeri. Reka dusome Yoweri igice cya 3 umurongo wa 1 kugera ku wa 2. Aravuga ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura, abakambwe banyu bazarota, n'abasore banyu bazerekwa, ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira ku mwuka wanjye muri iyo minsi. Amen. Imana ishimwe, umwami ahabwe icyubahiro. Ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Ndagira ngo ngutangarize ko turi mu cyumweru cyo kuzirikana umwuka wera w'Imana. Turi mu cyumweru cyo kongera kwitekerezaho. Ese ndi inshuti n'umwuka wera? Niyo usanga utari inshuti n'umwuka wera w'Imana, ubimenye ngo ugomba gushaka ubushuti n'umwuka wera w'Imana. Wongere wibaze ati umwuka wera ndamwemera? Niba usanga utamwemera, ukwiye kumwemera. Niba ufite Yesu Kristo, umenya ngo ari muri wowe, ntiwamwihakana. Ikindi kandi tugomba kumwemera, tukemera n'imirimo akora, imirimo y'umwuka wera tugomba kuyemera. Ibyo turi kwiga muri izi nyigisho, hari aho twize ibyo umwuka wera akora. Ni byinshi, imirimo ye ni myinshi, ariko twagiye tureba imirimo itandukanye. Ibyo bidufasha iki? Kumenya gusenga, kwisobanukirwa abo turi bo muri Yesu Kristo, kumenya ngo imbaraga zacu z'umubiri ntacyo zadufasha. Zidufasha nyine mu isi y'umubiri, hari aho zidufasha, ariko ndakumenyesha ko umwuka wera w'Imana akora hose. Akora mu isi y'umwuka, agakora mu isi y'ibifatika, ndetse n'ikuzimu hose agera. Ntaho wakihisha umwuka wera w'Imana ngo bikunde, hose arahagera. Hose arahakorera, hose arahareba, ntaho wamwikinga na hamwe. Umwuka wera ari maso, umwuka wera uva ku Mana. Ngo hanyuma y'ibyo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. N'abantu bose. Ubura agahinja upfa kwitwa umuntu wese nko ku bantu banjye bose. Ni ukuvuga ngo ni ukuvuga iki? Umwuka wera abantu bose baramwemerewe, abantu bose bamufiteho uburenganzira, abantu bose bamufiteho icyo nakwita ko bamwemereye yabuzura. Azawusuka ku bantu bose bose. Haleluya. Ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura. Haleluya. Abahungu bacu n'abakobwa bacu bazahanura, bakundwa muri Yesu Kristo. Ubuhanuzi burakenewe, rema turazikeneye, ariko ubuhanuzi butavangiye ni ijambo ry'Imana. Ako nkagerekaho kugira ngo hatagira uza kubyumva uko bitari. Ngo nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Abahungu banyu n'abakobwa banyu bazahanura. Haleluya. Ubuhanuzi turabukeneye ko butuma tumenya ibihe n'iminsi, tukamenya iyo tugana n'iyo tuva, ndetse tukamenya uko turi bwitware, tukamenya ibidukikije, tukamenya za sezo, tukamenya iby'ijuru, ikijuru byanzuye muri icyo gihe, tukamenya ibiriho. Biba biri mu mwuka, ariko tukabimenya mu isi y'ibifatika. Amen. Abakambwe banyu bazarota. Ubundi umukristo nyawe yagakwiye kuva kuri buri mpano akagenda azamuka, ukagenda uzamuka. Abakambwe banyu bazarota. Ni ukuvuga ngo abahungu cyangwa se abakobwa bo bemerewe guhanura, abakambwe bemerewe kurota. Rero twagakwiye gusenga ngo impano twari dufite Imana igenda izikuza. Ngo n'abasore banyu bazerekwa. Amen. Izi mpano ujye uzifuza. Ni impano nziza zituma umuntu amenya iminsi n'ibihe, zifasha umuntu mu rugendo rw'agakiza. Ngo ndetse n'abagaragu banjye n'abaja banjye nzabasukira umwuka wanjye muri iyo minsi. Uyu mwuka wera naho atazagera ku bamwemereye, kubemera Yesu Kristo, bakiriye Umwami n'Umukiza.
ng'abakambwe banyu bazarota n'abasaruye banyu bazerekwa. Ni igihe cyo kumenya ko umwuka wera yaje kandi yiteguye kutwuzura. We ahora ateze ibiganza aturindiriye. Haleluya. Ndagira ngo uyu munsi twisengereze impano. Ejo twize impano z'umwuka, warazumvishije, Abakorinto ba mbere 12. Hanyuma uyu munsi muri Yoweri 3 igice cya mbere igice cya 3 umurongo wa mbere kugera kuri 2 wumvisha icyo bavuga. Hari impano wifuza, hari impano zakugirira umumaro nanjye zikangirira umumaro. Reka twisengere. Haleluya. Niba ufite impano yo kurota, ujye wifuza kuva ku rwego rumwe ujya ku rundi. Niba ufite impano yo kwerekwa, ujye wifuza kuva ku rwego rumwe ujye ku rundi. Ujye ubwira Imana ngo nkuza, igukuze. Imana igenda idukuza, igenda ituvana hasi tuzamura. Abana b'Imana tuva mu bwiza tujya mu bundi. Haleluya. Reka dusenge. Turashimira Imana iduhaye kubyuka amahoro. Turashimira umwuka wera w'Imana udusubijemo umwuka tugahumeka ku buntu. Haleluya. Kandi turiyuhagiza amaraso ya Yesu, twihane. Niturangiza dusenge icyifuzo cy'uyu munsi, ni ugusenga ngo impano dufite, impano Imana yaduhaye, Imana itwagure, Imana izityaze, iduhindure kandi zigire umumaro, zigire abo zifasha, zitugirire umumaro twebwe kandi zigire n'abo zifasha. Niwo mumaro wo kugira ngo zifashe abandi. Amen. Mana, turagushimira urukundo rwawe Mana, turagushimira ko wabyemeye biciye muri Yesu Kristo, ukaduha umwuka wawe ku buntu. Ni umwuka w'imbaraga, ni umwuka wera, ni umufasha, ni umuyobozi. Haleluya. Ni umuhoza, umwuka wera muhoza. Haleluya. Umwuka wera w'Imana ni ingwate yacu. Turagushimira ko wayiduhaye, wadutangiye ingwate Mwami. Twe ntacyo twari dufite, udutangira ingwate w'umwuka wera. Haleluya. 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 Muri bityo dukomeje urugendo muri iyi si tunyuramo Mwami. Turakwiyeretse Yesu, turagushimira utwemereye kubaho, uduhaye ubuzima. Imana yo kubaho urakoze, turagushimye. Icyubahiro kibi cyawe. Urakoze Yesu. Amaraso yawe turayiyuhagije, twiyuhagiye ikintu cyose cyaturegaga imbere yawe, cyaha cyatuburanaga, cyaha cyadusabirizaga. Mu izina rya Yesu Kristo tubabarire Mwami. Amaraso yawe natwoze ku kanina gatoya, kandi ndasenze Mwami ngo uganze mu munsi wacu duhaye. Turakwakiriye Mwuka wera w'Imana, rushaho kutwuzura cyane, rushaho gukorana natwe, rushaho kudukoreramo. Mwuka wera w'Imana, rushaho kudusukira mu izina rya Yesu. Impano, hari impano dukeneye, hari impano dufite, wongere uzityaze, suka mu muriro, wongere ducyare Mwami, dushyire ku rufatiro mu izina rya Yesu. Abafite impano zo guhanura, turasenze Mwami kugira ngo bahanure babwirijwe nawe. Abafite impano zo kurota, turasenze Mwami kugira ngo barote ibiturutse mu ijuru gusa, ibitava ku Mana ibyo byose bifungwe, biceceke. Yesu, abafite impano zo kwerekwa, turasenze kugira ngo berekwe ibiturutse iwawe gusa, ibyo wowe Mwuka wera uzanye, ibidaturutse iwawe byose bifungwe mu izina rya Yesu. Amaso yacu y'umwuka ahumuke, amatwi yacu y'umwuka afunguke. Yesu, Yesu, umutwe wacu w'umwuka turawukweretse, urindwe. Ururimi rwacu rw'umwuka rufunguke mu izina rya Yesu. Haleluya. Haleluya. Turisengereza impano, abari bazifite Mwami wongere utyaze, suka mu muriro. Abatazifite turasenze ngo ubuzuze Mwami, ubuzuze. Turasengera impano yo kuvuga mu ndimi, abayikeneye uyibahe. Turasenze Yesu, suka umuriro mushya, dusukire umuriro mushya mu izina rya Yesu. Yesu Kristo wavuze ngo uzasuka umwuka wawe ku bantu, dusukeho uyu mwuka, udusukire. Mwuka wera twuzure. Impano zacu zirakora, twuzure. Turava mu bisanzwe tujye mu bindi birere bishyashya.
twuzure, indimi zacu zirahinduka, twuzure mu izina rya Yesu, ubuzima bwacu burahinduka. Haleluya. Tureke ibyaha, duhagarare hamwe mu mbuto z'umwuka, twuzure. Yesu birakunda, twuzure. Haleluya, haleluya. Izi mpano turazikeneye, impano zo gukiza abarwayi, impano z'ibitangaza, buri mpano buri wese akeneye, impano yo gusoma ijambo, impano y'ivugabutumwa, impano yo gusengera abandi mu izina rya Yesu, yo kumvirwa. Yesu mu ijuru nimutwumve. Izi mpano turazikeneye, bitava ku mwuka w'Imana n'ibibeho byose, atari n'abantu bari basizeho n'ibibeho byari byarateye mu mwuka wacu, ibyo byose nibimenagurwe n'umwuka wera w'umuriro. Umwuka wera w'umuriro uturinde, utuzenguruke uyu munsi uganze, buri saha y'uyu munsi tuyisutseho umuriro w'umwuka wera, aho turi burya ibyo turi bukore mu izina rya Yesu, dutsinde, tuneshe, utugende imbere, udufashe. Mufasha mwiza mwuka wera, turakwemereye ngo udufashe. Mufasha mwiza mwuka wera, ubane na buri wese. Mufasha mwiza mwuka wera, amatwi yacu akumve. Turakwemereye ngo tubere inshuti, turakwemereye ngo uvugane natwe, turakwemereye. Haleluya. Nitujya kuyoba utuyobore, nitujya mu bitari byo tugaruze ubugwaneza, duhagarika ahakwiriye mu izina rya Yesu. Twakiriye izi mpano ndetse n'izindi abantu bari busengere, izi mpano turazakiriye mu buzima bwacu. Izi mpano zikore, izi mpano tuzikoreshe. Haleluya. Kugira ngo icyubahiro gikomeze kuzamuka iwawe mwami, kugira ngo ziguheshe icyubahiro, tuguheshe icyubahiro mu izina rya Yesu. Urakoze papa, turagushimye none n'iteka ryose. Amen, amen. Umunsi mwiza, umwuka wera abasukirwe kandi abuzuzemo izi mpano z'umwuka wera. Shalom.